Ganisoko TV. Nongeye kubasuhuza ndetse mbaye ikaze mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Ganisoko TV mukurikirana inkuru tubagezaho buri munsi. Uyu munsi wa none rero tugiye kugaruka kuri kamwe mu kamaro gakomeye cyane ko kurya indagara. Indagara ushobora kuba utarusanzwe uzirya cyangwa se ukaba rusanzwe uzirya ariko ukaba utazi umumaro wazo. Imunsi wa none nibyo tugiye kugarukaho kugira ngo noneho ugire ushobore kongera kujya uzirya cyane byisumbuyeho nk'uko warusanzwe ubikora. Ahangaha rero indagara zifite umumaro ukomeye cyane kuko ni kimwe mu bintu bikomoka mu nyanja bikungahaye ku ntungamubiri nyinshi cyane. Ibyo bigatuma zigira uruhare runini mu kunoza imirire ndetse no mu kurwanya no kuvura indwara ziterwa n'imirire mibi. Niyo mpamvu indagara ziza mu mwanya wa mbere mu mafunguro akomeye cyane. Cyane cyane ku bantu bafite imirire mibi, indagara zifasha umubiri wabo kongera kwiyubaka no kwivura ya mirire mibi, byose bishingiye kuri za ntungamubiri dukesha indagara. Indagara kandi ziribwa zumishijwe ariko zishobora no gukorwamo agafu kaminjirwa mu biryo cyangwa mu isosi. Hari amoko menshi yazo, hari izo bita indagara z'umunyu, indagara zumvikana, umusenyi, indagara z'indundi, indagara za Zanzibar n'izindi. Biterwa n'ahantu hariho cyangwa se aho abantu bazikoresha. Ibyo byose rero ahangaha rero ushobora gukora agasosi kazo ukakarisha ubugari, ushobora kuminjiramo agafu kazo mu biryo byose, ushobora kuziteka mu mboga n'ibindi. Rero ushobora kuba waziteka mu buryo butandukanye biterwa n'uburyo ki wahisemo uri buze kuzirya. Ahangaha rero tugiye kureba zimwe mu ntungamubiri dusanga mu ndagara. Mu ndagara dusangamo intungamubiri nyinshi cyane zitandukanye zirimo vitamini A, vitamini B6, vitamini B12, vitamini C, vitamini D, umunyungugu wa sodium, umunyungugu wa potassium, umunyungugu wa calcium, umunyungugu wa magnesium, ubutare bwa fer, ibinure bya omega 3 protein n'umunyungugu wa phosphor. Ibyo byose ni bimwe mu dusanga cyangwa se ni zimwe mu ntungamubiri dusanga indagara zihariyeho. Ariko nubwo hari izo ntungamubiri nanone ushobora kwibaza uti nuhe mumaro w'indagara ku waziriye, nubwo tubonye ko zikungaye kuri ziriya ntungamubiri. Rero intungamubiri kubera intungamubiri dusanga mu ndagara rero ni nayo impamvu ituma zigira umumaro ukomeye cyane. Ahangaha bituma indagara ziba ikiribwa cyiza kandi kigira umubiri wa muntu akamaro gakomeye. Akamaro ka mbere dusanga indagara zifite buriya harimo gutuma amaso abona neza. Indagara zirafasha cyane kuko zikungahaye kuri vitamini ku kigero kinini cyane. Iyi vitamini ya A tuyisangamo yewe no kurusha nyinshi mu mboga, bityo iyi vitamini ikaba ituma amaso abona neza, ikarinda amaso kwangirika no kuba yakwibasirwa n'indwara zifata amaso ariko zitewe n'uko uturemangingo twayo dushaje. Ibyo byose rero ku muntu wari indagara iyi vitamini aba yamaze kuyibona ihagije. Ikindi ni uko indagara zifite umumaro wo kubaka no gukomeza ubudahangarwa bw'umubiri, ibizwi nka immunity. Mu ndagara dusangamo vitamini A na vitamini C. Izi vitamini zombi zikaba zigira uruhare mu kuzamura no gukomeza abasirikare mu mubiri bashinzwe guhangana n'indwara. Bityo umuntu urya indagara ntabwo apfa kwibasirwa no kuzahazwa n'indwara za hato na hato, bitewe n'uko indagara ziba zikungahaye ku ntungamubiri zimufasha kubasha kuba yahangana nazo. Ikindi rero buriya dusanga indagara zifasha zitera umwana muto gukura neza. Nanone kubera intungamubiri dusanga mu ndagara, izi ntungamubiri zituma umwana akura neza akabasha kugira ubuzima bwiza. Kubera proteine dusanga mu ndagara ku bwinshi bituma umwana uzigaburirwa akura neza akagira igihagararo cyiza kandi gishinguye, bityo akaba ari nayo mpamvu ari ikiribwa cyiza mu kurwanya imirire mibi.
Ikindi nanone dusanga buriya indagara zifite umumaro ukomeye cyane, harimo gutuma ubwonko bukora neza. Mu ndagara habonekamo ibinure byo mu bwoko bwa omega 3, ibyo binure bikaba bigira uruhare runini mu mikorere myiza y'ubwonko ndetse no gutuma umwana ugaburirwa indagara ahinduka umuhanga. Ni byiza cyane ku babyeyi bafite abana batoya kuba bagaburira abana babo indagara, kuko bizatuma barushaho kumererwa neza mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse bakabasha gutekereza neza. Ikindi rero buriya indagara zifasha mu kurinda no kunoza uruhu rwa muntu rugahorana itoto. Bya binure bya omega 3 ndetse n'imyunyungugu harimo wa seleniumu biboneka mu ndagara bituma ziba ingenzi cyane mu kurinda uruhu rwawe, mu gutuma ruhora rufite itoto, mu kurinda imirasire y'izuba yangiza ndetse no mu gutuma ruhorana amazi nirukanyarare. Ibi byose ni byiza dusanga kuba twafashe indagara. Ikindi buriya nuko indagara zifasha mu gukomeza amagufa kubera umunyungugu wa calcium na phosphore dusanga mu ndagara, bituma zigira uruhare runini mu gukomeza amagufa no kuyarinda kuba yavunika ku buryo bworoshye. Indagara buriya zifite umumaro ukomeye cyane, harimo uwo kurwanya indwara ya hypertension. Mu ndagara dusangamo ibinure byiza ku bwinshi, bityo ibyo binure ntabwo bizibiranye imitsi itwara amaraso ku buryo bwatera ibibazo by'indwara ya hypertension, kandi binorohereza amaraso gutembera neza. Indagara ni nziza cyane ku kurwanya indwara ya diabetes. Indagara ni ifunguro ryiza ku bantu barwara diabetes cyangwa bafite ibyago byinshi byo kuyirwara, iyo ugiranyije n'inyama zitukura zo zitera uburwayi bwa diabetes. Bityo kuri aba bantu bafite uburwayi bwa diabetes, indagara ni amahitamo meza mu gihe bifuza kubona intungamubiri ya proteyine ikomoka ku matungo. Ikindi ni uko buriya indagara zifasha cyane mu kurinda umutima wawe. Mu ndagara dusangamo ibinure byiza, ari nayo mpamvu zigira uruhare runini mu kurinda umutima wawe kuba wakwangizwa n'ibinure bibi, zigatuma kandi amaraso atembera neza ndetse n'imitsi ntizibiranywe n'ibinure. Undi mumaro dusanga indagara zifite harimo gutuma umuntu afata mu mutwe byoroshye. Kubera birya binure byiza bya omega 3, indagara zigira uruhare runini mu mikorere y'ubwonko, zigatuma umuntu afata mu mutwe byoroshye kandi zikanatuma ubwonko bw'umwana bukura neza kandi umwana akazavamo umuhanga. Ikindi umuntu yavuga nuko indagara zifite umumaro ukomeye cyane, harimo kuvura indwara ziterwa n'imirire mibi. Kubera intungamubiri nyinshi dusanga mu ndagara, bituma zigira uruhare runini mu guhangana n'ikibazo cy'imirire mibi cyane cyane ku bana. Abahanga mu mirire bemeza ko indagara zishobora gukiza no kurengera umwana, zimuvura ubu burwayi kandi mu gihe gito. Reka mbashimire mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Ganisoko TV, mukurikirana inkuru zose tubagezaho, mukomeze kugira ibihe byiza. Wowe turakanda subscribe nawe ushaka kubikora tukajya tubana. Ikindi rero ni ugusharinga ukabisangiza n'abandi kugira ngo bajye babasha kubona ibyiza tubagezaho buri munsi hano kuri Ganisoko TV. Mugire ibihe byiza. Nge nitwa David Niyo Buhungiro. Ganisoko TV. Proteine yangiritse uyu munsi rero.